Nanona, we mwenyewe si unaona ya Wambasire we, iyo wifatira ukaguru ku musaza nkanjye, nta soni uba ufite? Ariko ibisaza by'iyi minsi byirata bikishyira hejuru. Ubundi wowe ubuze aho najyaga. Iyo ubona nigira kwisumbira amakubere ukanyitambika, umva nta soni ufite? Ubu se urabona njyaho atariho naringiye? Ubu urabona twari twahanye gahunda itagiye gupfa. Iyo ugiye gusumba amakubere uri mu nyungu, ubura n'amafaranga, murumva? Kuba namuhaye randevu ntibivuze gusesagura. Nari nkurenganyije. Ubundi se tunga yayo yo kuye nayo nayo nayo? Muzehe, ntumenyere, ntumenyere wowe. Ubundi wowe urapfukisha. Aka gasuzuguro nk'ako gakura he? Ugakura he? Ngakura kuri iyo sura yawe. Ubona uza wiruka ukishora mu bantu hagati yabo, uba wibwira. Kizwi indoro muzamu, niba murapfuki vuba vuba vuba. Njyewe umutwara ngoga ngiye kwisombera indaya? Wasanga nanjye iyo ugiye kureba ariyo injyanye. Ubu mwese mo murapfa indaya mutarabona. Njyewe se n'ubundi ko nikundira n'utwana, ariko agakunda ibikecuru, ibibyara ibikecuru. Ariko ubundi wowe ko tutaziranye, ni gute uvuga ngo nkunda ibikecuru kandi ntaho nkuzi nawe ntaho uzi? Ariko se uravuga ni gute uvuga kano ngo ntabwo ukunda ibikecuru kandi usa nabyo, usa nabyo? Ibikecuru ni ibyawe. Uri kugaragara nawe nk'indaya. Ndi umukiriya w'indaya, sindi indaya. Bivuga nyine ubwo nawe ugiye kugura indaya mu nyumvire. Mu nyumvire, murimo muravuga ibiki? Indaya zaracitse, hasigaye inyamunyu. Siko nta soni ugiraho. Ingoma ni kale. Indaya zacitse mu mirima zihita zijya mu tubari. Yego, ndabizi gaswera. Ye mwakukuza vuba ra, akira yoroshye, mukomere, mukomere, mukomere. Konzi ko indaya zitagira ifumbire zera uturaya duto, indaya zigira ifumbire zikera indaya nini. Ubundi ibyo biraya binini, mana yawe. Ngaho ziba we. Igihe mwahereye mumokera ngo mujye kureba izo ndaya, ko nta mwanzuro murafata ngo tujye kuzireba? Ariko ubundi izo ndaya ziba he? Ushaka ko tujyana yose? Yigo nyine, nkajya kureba indaya nini n'intoya, nanjye nkakuraho umubyaro. Mu kanya tubwiye ko hari izitagira ifumbire zinanutse, ubwo urazana izazonzwe. Mana yanjye, undebe! Ubwo nawe yarazonzwe, ubwo inini yayiterurira. Ariko nyine nawe uba ukabije. Ibebe nk'iyi, eh? Nta n'isoni ufite ukayita umuntu wasonzwe koko? Ariko nkunda utwana duto, noneho nk'utu ngutu. Ish, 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 she, she, she. Mudahuba she. Ndekura wa kiraya cy'igisaza we. Ariko baby, ntumenyere, ntumenyere. Nawe muramarana n'indaya igihe kingana gutya, akumva baby. Ntabwo urari wanjye, urari w'abandi, umukobwa mwiza.